Ese waba waruzi amahirwe n'ibitangaza bibaye kuri Rocky? N'inkuru ivuga ko Rocky Kimomo, channel ye bita Rocky Entertainment yajyaga anyuzaho ibiganiro, hari hashize iminsi 2 n'amasaha inkuru zicaracara ku mbuga nkoranyambaga zivuga ko channel ya Rocky yamaze gusibwa ku rukuta rwa YouTube. Inkuru nziza mbazaniye ni uko channel ya Rocky Kimomo yamaze kugaruka, yamaze kugarurwa n'umugabo bita Diskerema. Inkuru imenyekanye mu kanya gato, mu masaha nko mu isaha imwe ishize, nibwo tumenye inkuru ivuga ko channel ya Rocky Kimomo yamaze kugaruka. Bivugwa ko impamvu yari yasibwe ari uko Rocky Kimomo atakurikizaga amategeko ya YouTube, yanyuranyaga n'amategeko ya YouTube, yakoraga ibyo YouTube idasaba cyangwa se idakeneye. Byakemuwe. Rocky, ikigaragara channel yagarutse. Mujye ku rukuta rwa YouTube musearchinge, murasanga Rocky Kimomo YouTube channel yagarutse. Ndagukunda cyane, kanda follow cyangwa subscribe bitewe n'aho mbonye, tujye dukomeza kubana inkuru za buri munsi mbagezaho. Murakoze.